buzima bwanjye uko byatangiye n'aho byarangiriye. Ako cyuwa leta kunyanduza aho ndangije gukubura. Ubwo uragira ngo uneshe igihe simbona uko njya kuvoma no guhaha. Noneho mama nyikubite kagacucu. Nyisutatu ngenda gacucu. Mama yasumika nakubise. Wayi. Nakubwiye ngo ntabwo nakubwiye ngo ntukankubitire umwana. Nta soni. Urananirwa gukora ibyo rero nakubwiye warangiza ukirirwa nkubitira umwana. We. Ababyeyi banjye bankoze nkoriki uko agashwariwe ubwo wicaye aho ngaho ukora iki? Uba agashyi kamwe ngo ukubise niko kari gutuma wipfunyekeshwa gutyo. Aya mama nta kibazo. Ubwo rero wigira gutyo kugira ngo so naza asange wigize gutyo ubundi tutangire dushwane. Ndavuze ngo none ahita ujya guhaha. Shire hasi urasanga yumye. Ndakwiyicira. Uri kunyumva? Gira vuba se nyine. Cyangwa ubona karashinze amabere mu gatuza kakagira ngo karakuze. We. Ho kanyinisha. Shami. Shami. Mwana. Warangije kwangatwa. Yego mama. Fata ibi bintu byose bikura aha ngaha kandi uhita ubyoze. Nta mwana ashaka hano. Cyusana. None aha nawe. Tujya kuryama. Umenye yuko nimugoroba urugiye kwiga kura kandi umenye uko ujya uzinduka. Ako mama yatangaje gukina n'abandi bana ko nta bitotsi mfite. Cyusa ukuratangiye. Urumva ari byo ushaka? Ngaho genda. Ariko tubanguka kandi nibiyanduza. Urumva? Mukinira umupira mu muhanda. Ngaho genda. Apu. Kame wageze hano ryari? Ubwo nyihagera. Kuko nabonaga ugiye mu koza ibyombo. Si amakuru tutagiheruka kuza ngo dukine. Shaka mari igihe umwanya ubura. Twese ko tutameze nk'amwe. Kega nta mukozi dufite. Nose kuki batabashaka. Ubu ngo sibyo byaborohera. Kageza tugakina kajya no ku ishuri. Ntabwo mbizi mbona mama adashaka gushaka umukozi. Gusa nyine yarambwiye ngo kwiga ni iby'umuhungu gusa. Ishuri ry'umukobwa ni ukuguma mu rugo. Shaka muzi ukuntu nkunda kwiga. Wagiye uza basi ukanyigisha ibyo mwiza. Yego sha nzabikora pe. Kame wagiye genda dore mama araza atamwita kuko ntarangije koza ikinyamwuga. Uyashaka genda tuzakuganira.
mwiriwe mama Cyusa. Biriwe neza Kamika. Amakuru yawe? Mu rugo bari baraho? Baraho nta kibazo. Njyewe rero kambe nasi. Mugire umugoroba mwiza. Ngaho basuhuze. Shamika, bye. Bye Kambe. Niko mukuru. Kanani isoni. Kananiwe gukora ibyo gakora karanje karicara karatemeka. Ubu ni kaba kabuze n'ubugambo kavuga. Ako mama unyangira iki bumora iki abandi ko bavugisha neza ariko njyewe ukirirwa nukagusa wagira ngo nta mumaro umufitiye. Aranyeka neza ariko nyewe untuka. Umva wowe niyivuze mba numva ngeze aha nakuka. Niba hari ikintu kibaho nicuza nuko nakubyaye, iyo mbimenye mba naragukuyemo. Soni kananirwa gukora ibyo agakora gusa. Yaravurira ibintu byose ukora. Ariko mwana wawe ko mbona udatuje byakugendekeye gute? Kamika, bite byawe? Ariko mama, kubera iki haba mama baga abana babo batinya? Kubera iki? Mama, nagiye gusura Shamika. Ariko mama waramwanga. Kurya na Shamika uvuga mutinya. Kongo iki? None niyo mpamvu kare wavuye babaye mbona umeze nk'udashaka kuvuga. Nyine maze byambabaje. Twirire mwana wanjye, twirire ntawamenya. Sibyo? Twirire basi. Shamika, Shami. Andi yabutangiye gusinzira kandi ubizi neza ko so yatwiyamye ntawe ugomba kuryama atarataha. Ay mama ndi maso. Wa mugabo aratashye n'undi amukizwa n'iki? Umuze sindi buryawe. Yawe byisubirana ariko abantu bagiye ko batavuga iko majya nawe ishami hajya mwitande Karame papa ni Shamika. nyako ari Ndana mutware mwiza. Shamika Karame papa. Enda ngwino hano uzane akamaro ufashe gukora n'inkweto. Niko papa ndaje. Aka gakobwa kanjye gashire karimo aho uzi ko kazanye n'amabuno agabura ntiwazanye n'utubere. Asi papa ibyo ni ibiki uri kumbwira? Ariko papa Cyusa, ubwo urumva nta soni ufite ibintu uri gukora imbere y'umwana. Yacaka wa gicucu. Ubundi sawa ufite ubuhe burenganzira bwo kumbuza kuvugana n'umwana wanjye?
hari ibintu uba ukwiriye kuvuga hari n'ibintu udakwiriye kuvuga imbere y'umwana. kamuranyumvira sinababwiye ko uyu mugore ari igicucu cyabuze uburyo wowe urashaka iki kanjye kukuzanira ibiryo mugabo mwiza. wowe rero ugiye kutuneka ngo uranzanire ibiryo byawe namenye washyizemo iki twara ibyo biryo byawe jya kwiryamira. Niko Nyawera wanzana inkweto nkajya mu kazi. ariko Nyawera uzi ko unyibukije icyusa ko atajya ku ishuri byagenze gute? Shami byutsa ajye ku ishuri. Niko Nyawera hati uravuze ngo umwana w'umukobwa ntagomba kwiga koko kandi wa mugore uri inkunguzi. Ubuse ngiye ko nize byambujije kuruha bizamubuza gushaka umugabo se ngo nawe yirirwa mutesha umutwe nk'untesha umutwe araramutuka akabyuka namutuka. Reka nigere ku kazi utavaho ntera umwaka wa mu gitondo. Ngaho wirirwe nirirwa si biki si ukutaha wasinze waboze zikunukaho undukaho ubundi ukabyuka untuka ariko nashatse nabi koko abagabo bari abakera naho wuwita no kubabona gusa bagenda bari aho ngaho. ese mama kuri kwivugisha mbonera aka gashwari nakora ubwo arabyutse untera umwaka umwe wose anteye. Shinguka imbere se ujye gukora ibyo wari uri gukora. Mama mwirirwe ngiye ku ishuri. Cyose mwana wawe ugiye ku ishuri none se mushiki wawe hari ikintu yaguhaye? Yego mama yamaye igikoma. Mwana wa maze wige neza ndagukunda. Ngaho genda Imana ikurinde. Yego mama bye. Umwana n'umuhungu akazira abantesha umutwe bambyukira bantera umwaku gusa.
ngaho gira vuba uburyo ugiye ku ishuri udakererwa sibyo? ariko si ubundi mama kuba umatira kurya umugati ntawe ajya kwiga atawuriye. yego kubwo se urumva wajya ku ishuri ukirirwa ku ishuri wiga mu nda nta kirimo? ariko mama hari abana benshi twigana usanga baza nta kintu bariye kandi na saa sita ugasanga nta kintu bagiye gufata iwabo. ushaka kuba nk'abo rero? mama binkundiye nakwiga kubaho nk'abandi bana baciriritse kuko mbona byose bishoboka. ariko ntukifuze kubaho nk'abantu baciriritse. burya nta kibazo. niko mukobwa ibyo ni ibiki? mama ni igikoma. igikoma? narakubwiye ngo ujye urya akagabuye, bitabaye ibyo izo ntoki nzazishumika ku mbabura. mama ntabwo nzongera. umubabaro n'agahinda natewe n'ababyeyi ni